kara gace ka kane ka Tour du Rwanda 2019 agace kavuga mu karere ka Rovu abasiganwa berekeza ikarongi kunera kilometero 120 na metero 600. Uyu munsi abasiganwa bagurutse ari 75 ni nyuma yuko undi munyakamerune witwa Yawugaji ku gace kava Huye bajya i Rubavu nawe yahageze yarengeje ibihe akurwa mu irushanwa. Mbere yo guhaguruka mu karere ka Rubavu abasiganwa babanje kuzenguruka inshuro imwe babona gufata umuhanda berekeza inzira ya Karongi aho rugikubita abagera ku 9 bahise basiga bagenzi babo. Gusa ntibyatinze abandi bagera kuri 7 baje kubafata abayobora isiganwa ari igikoni cy'abagera kuri 16 aho bagiye bahangana bikomeye maze batangiye kuzamuka umusozi wa Kivu mu Rutsiro. Uwitwa Omer Munyakamerune byaje kwanga ahita ava mu isiganwa abandi barakomeza. Haburi metero 30 ngo bagere i Karongi abasore 4 barimo Mugisha Samuel Arojo wa Bayisi Kazal Torres wa Interpro Cycling Team na Avira wa Israel Cycling Academy baje kwanikira abagenzi babo kugeza binjiye mu mujyi wa Karongi. Maze binjiye mu kilometero cya nyuma nibwo Umunyakolombiya Avila Edwin wa Israel Cycling Academy yaje gukurura kugeza ageze ku murongo ari uwa mbere akaba yakoresheje amasaha 2:37 n'amasegonda 32 akurikirwa na Torres Pablo Interpro banganya ibihe naho Mugisha Samuel Umunyarwanda ukinira Dimension Data aza ku mwanya wa kane. Muri rusange nubwomera we kudusi yabaye wa 24 kuri aka gace niwe wagumanye umwambaro w'umuhondo aho nyuma duce tune amaze gukoresha amasaha 13:38 n'amasegonda 19 naho Umunyarwanda Munyaneza Didi akaba ari buza hafi nyuma y'utuduce aho asigwa 8:18 na kudusi wa mbere. Kuri Mugisha Samuel wabaye uwa kane kuri aka gace akaba yavuze ko yagowe no kuba basoreje ahamanuka. Abantu bose twa turi kumwe n'aba sprinter kandi urabona hano ko ari kuri sprint no kuvuga ngo nta kindi kintu nari gukora kuko ntabwo ndi umusprinter urumva n'ubundi naje nzi ko nashobora kubatsinda kuri ya mukorombi ibaye wa mbere arakomeye cyane. Sempo Ma Felix usanzwe umenyerewe nk'umutoza mu ikipe y'igihugu akaba n'umwe mu batoza ba Benediction Excel Energy waracyafite icyizere abanyarwanda ko bakwitwara neza mu duce dusigaye. Icyo nabwira abanyarwanda bategereze gato nibyo bari gukora ubu ngubu abanyarwanda barimo baragerageza kugera ku mwanya wa kane uri gukora sprint hamwe n'abantu bakomeye cyane nacyo ni ikindi gikorwa Mugisha yakoze uyu munsi ibyo gutwara etape cyangwa ibyo gutwara etu nabyo bizaza etape ziracyahari ariko niyo uyu mwaka batabikora ndabizi ko tuzamenyera competition niyo mwaka utaha cyangwa indi mwaka ukurikiyeho tukazayitwara. Ivan Ufayet umuyobozi mukuru wa Skol mu Rwanda akaba yishimira ko isiganwa rikomeje kugenda ndetse yanagize ubutumwa agenera ababagana. Twe nka Skol ntabwo tujya tugabanya uburyohe bw'ibyo dukora nk'uko mubona abasiganwa nabo bitanga 100% kugira ngo babashe gutsinda natwe rero dukora ngo tubanezeze. iPhone Gilbert nishimwe ushinzwe aba agent ba banki ya Koje banki mu gihugu hose akaba ashishikariza abanyarwanda kugana ibanki kuko ubasha gukoresha konti yawe aho uri hose kandi mu buryo bwihuse. Ni konti yitwa Iteze Imbere ni konti tudasabaho aya mafaranga banki yishyuza buri kwezi umuntu arayifungura agahita anagira abasha kuyikoresha akoresheje telefone igendanwa aribyo twita mobile banking. Ni ukuvuga ngo aho iterambere rigeze buri muntu wese afite telefone nta nubwo ari ngombwa kuza kuri banki turabakangurira kufungura iyo konti ndetse bakabana na mobile banking bakaba banakoresha izo serivisi zacu z'aba agent. Bamwe mu bakunzi b'igare ba Karongi nyuma yo kubona uduce tune twa Tour du Rwanda 2019 turangiye nta munyarwanda urabasha kuyegukana bakaba basa n'abamaze guta icyizere. Nkurikije wenda nkurikije nuko nagiye mbona bashyiramo ibihe bakagenda babikuramo nteka ko ibihe uwambaye mayo jaune yamaze gushyiramo nkeka ko tutaretse kwirarira usibye kudefanda gusa nibagira indi minota bashyiramo ariko ubundi iriya minota ni myinshi cyane mbona batayitwara ngo bakora ari mayo jaune. Iri siganwa rirakomeza kuri uyu wa kane tariki 28 Gashyantare abaza kuba hakinwa gace ka gatanu kazava mu mujyi wa Karongi berekeza mu karere ka Musanze ku ntera kilometero 138 na metero 400. Mugaragu David Mutaramu, Televiziyo Rwanda mu karere ka Karongi.